ikinamico. Bakunzi ba Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu munsi itorero ndamutsa rya RBA ryabateguriye igice cya mbere cy'umukino witwa Ubambisi ntakurura, wanditswe na Kubwimana Seraphine unonosorwa n'itorero ndamutsa. Ariko koko kugeza ubabisi ntibarabona ko twese turi abagenzi. Kuki umuntu atabona ko uru rugendo nawe rumureba akababaza mugenzaho kugira ngo basindagizanye? Harya ngo umwana utari uwawe ntiyakubera umwana, bityo ngo ugomba kumutoteza kuko atagira. Ariko rero wa mukobwa nyuko yakureze nabi. Mama uramushaka w'iki ko yirwariye ko? Nawe hari nabivuga yareze umukobwa we nabi. Umwana uvugisha agahita aturika kanini. Niko washyamye. Arishijwe n'amagambo atari meza umubwiye. Ubwo se kubwira umwana ngo aritetesha kandi atazi ko nyina azakira urumva uvuze neza. Jya mu kazi kawe nawe wagikobwa we. Kandi rwose uri neza sinzi uko ateye. Ni gute afata umuntu w'umuyaya akamuha uburenganzira bungana n'ubwo ufite mu rugo rwe? Ubize Yesu umuyaya nitsa. Niba uko ari byo mubwiye mbere yo kujya kwiga. Asoni. Reka umwana ajye kwiga ibyo ushaka ko akora ndabikora. Ubwo akazavamo iki? Murera umwana mutamutoza gukora mukumva azimarira iki mu buzima? Imirimo mike ihwanye n'ubushobozi bwe tumutoza kubikora muri weekend. Ariko igihe cyo kwiga ntitumuzindukiriza mu mirimo ngo abashe kwiga. Njye si uko ndeba rero. Ndavuze ngo nakuremo iyo myenda y'ishuri abanza akora ibyo namutegetse cyangwa arorere kujyayo. Nibishoboka rwose njye sinasize ishuri. Ntumvikanye na mama ko ugomba kwiga cyane. Wumvikanye na nyoko jye ntirindeba kandi ninge turi kumwe na nyoko aba haryamye hariya atabasha kwiyegura ngo yite mama tetere. Mama tetere, mama tetere iki yemwa? Nukomeza kurera amaboko ntacyo uzavamo, ntacyo uzimarira mu buzima uzapfa ntacyo ugezeho. Ariko se mama tete nubundi kujya utamuna njye nakugize. Ngwino woza amenyo ujye kwiga kacu sheri. Bivuze ngo mwembi muransuzuguye? Ariko uzi ko mfite ubushobozi bwo kukwirukana nawe mukobwa. Ndabizi rwose. Nuko rero winsuzuguza iryo ryori ry'umwana. Akacu uvuye none ahangaha jya gukora ibyo nakubwiye. Kuba none se ko nemeye ko ndi bumukorere waretse uyu mwana ko. Ubutesi bwose yateteshejwe na nyina bugomba kumushiramo. Sinzasigara n'umwana w'idere gutya ngo mbivemo jyewe. Hanyuma se tuvuge ko tutera atari we mukuru. Niba ari we mukuruzi. Ko atari we wahaye akazi si ukagaha akazi. Teteri yirwariye umutwe sinawe umutesha. Ikindi ndahari ndi nyina wagomba kwimenyereza ubupfubyi hakiri kare. Urumva? Ni ukuri ibintu mwamukora si byiza mama Teteri. Niba mwaragiranye ikibazo na nyina w'umwana ntimugomba kubabaza umwana bigeza. Ariko rero wa mukobwa umenyera nabi. Ubwo ninjye ushinga utyo. Asoni. Niba ngaragaje kubamenyera mumbabarire. Ariko ibyo mvuze ndabizi nakumvise ubiganira na musaza wawe. Numva mbese. Ngo Uwineza yari yarabujije musaza we kugushaka utazi ko ari uzasigara umurerera umwana. Wiza birakureba. Niba ufite iyo nzika rero ndagusabye ngo wizikurira kuri akacu. Mwene kaye. Kuko nta ruhare na rutoya akacu afite mu bibazo mwagiranye na muramukazi wawe. Kwiramye wa mukobwa wenda kwiramye. Akacu. Siki. Akacu. Amfaye. Ese wabyihora tukazabikoresha ko mbona ufite intege nkeye? Oya madi nyegura ahubwo ibyejo bibaramuhenge mbara ubukeye. Ejo rwose navuye mfite icyizere ko mushiki wanjye agiye gukira. Ndabona yasubiye inyuma rwose madi. Ihangane ndakwinginze uzamenyera umwana Danine. Mwana we ngira kuri iyi si iragahumura. Akacu ntazagira icyo abura. Akacu azige kuko akunda kwiga. Humura zinga ninginze imana cyane ngwe mbabarire nsindagize nibura atangira yisumbuye. Ariko ndabona imbabazi zayo zigeze mu marembera. Wineza wikwiheba bigezaho rwose humura. Hari icyo utazi madi, iyi ndwara sinayimenye. Umwana wanjye afite
imyaka itatu yonyine hashize umwe mfushije umugabo wanjye si wowe wahise ungira inama yo kuzana musaza wanjye uyu akiga ubucuruzi neza kugira ngo azabusigarana nderere umwana ntubyibuka ndabizi rwose Dani Karamuine nizere ko imyaka umaze unsimbuye mu bucuruzi nta na kimwe kikikugora ndagusabye mwana wa mama uzakore cyane ibyo navunikiye bitazayoyoka humura ntaho azakora dore impapuro ngizi ndazisinye ikiza nuko Madina yazitubikira kugira ngo igihe nikigera umwana azazihabwe nta kibazo nzazibika neza wine kandi rwose ndabihamya ko Daniel yamenyera akazi mbere byabaga ngombwa ko asohoka mu gihugu tujyanye none ubu arijyana rwose nta kibazo byose ndabizi kandi nzakora cyane sinzasibye izina ryawe imbabazi nasabye imana nahasigarukiye rero mu byo nayisabye kwari ukugira ngo ubanze umenyere akazi ugakore ntacyo wikanga ikindi nifuzaga ko nibohora umwana wanjye atangira yisumbuye none ntibishobotse humura ariko humura ni ukuri sinshaka ko kacu yiga atekereza ko afite amafaranga bitazamubuza kwiga ashyizeho umwete yewe nagira imyaka 25 nibwo muzamuha izo mpapuro n'uburenganzira rwose ku mitungo imwanditseho wikwihebuye ne harabura amezi make cyane akaca agakora ikizamini cya leta ndumva byanga Martin ihangane n'ukuri cyane ubuzima burancika ushya ihangane singe sinzira komera n'ukuri kubera ububabare nta muti n'umwe bashobora kuntera ngo mare akanya ntaribwa humura nanditse ubu nta wo gusubiza hanze kuko bakareba ko bakongera kukubaga nanjye ndumva ari byo wapi Dani ayo mafaranga yaba agendeye ubusa aya mafaranga ntabwo ari ikibazo sinshaka kugusiga mu bihombo ntabyo yaba agendeye ubusa yagufasha gusunika iminsi niba uruwine niba ngombwa ndatanga impyikwera Dani sinshaka kubura mushiki wanjye Madi ndabyumva uyu neza twasigaranye turi babiri aba mushiki wanjye aba mama badata aba mukuru wanjye ndabizi ni ukuri yavuye mu ishuri ajya gushaka akiri muto kugira ngo amfa ihangane wirira kuko wine wihangane ibyo uvuga ni ibiki kuko Dani ndavuga ukuri wine witangiye musaza wawe mwari musigaranye muri babiri mumaze gupfusha ababyeyi n'abafundi wo gusubira mu ishuri ngo wige wahisemo gushaka ubineza imana yari ikwiye kukureka ukishima kuko mu gihe wari kwishima ukigera mu rugo rwawe wabuze urubyaro imyaka iragenda 5 amagambo aguteranye n'umugabo wawe aragenda aba menshi aho iguhereye akaca umugabo wawe barapfuye nyugute yatinyutse Danieli wambabare ntuvuga amagambo akomeye gutyo kandi ubona mushiki warembye gutya umusore agira ngo nzayavuge atagihari Madi Uwineza uramuzi ni inshuti yawe kuva yagera muri uyu mujyi atangiye ubucuruzi
ninde muntu yagiriye nabi kuburyo Imana yari kumugirira kwa ubwo buri gihe urugo rwe rwahoraga rwuzuye abantu yafashaga da ndakumvuye Dani ndakumva iyo neza komera uzayisigarane ntagishobora no kumunga neza mpamvu azagire ugusanga shonje ngo aburi icyarya urakoze cyane azagire ugusanga ananiwe ngo aburi aho Sanna juice yo mu gakombe ni uburyo ntagereranywa ku buzima bwawe. Test it. Sheri wanjye wakwihanganye basi ukanywa kagafanta. Erega ndasoma ikanga kumanuka wize. Kuva ejo nturarya sheri. Urumva uzabona imbaraga bigenze bite koko. Umunsi w'ejo ni umunsi ukomeye wo guherekeza mama wawe. Ndakwinginze gerageza ugire icyo ushyira mu ndaka. Ihangane mama. Aka, ihangane. Mama wanjye wize. Ihangane pe. Mama wanjye wibye nguriye ni ibiki koko. Ko mama Teteri yanze naguzaga nkiriho. Ubu noneho bizajya nka bite. Aka. Mbabariye kuba nanjye agahinda kenda kunyica koko. Wibuka amasezerano nari mfitanye na mama wawe. Ndayazi ariko yanjye niyo menshi. Kurangiza kwiga ndi pirate nkamutwara mu ndege nkamutemereza isi yose. Kunyishyura ishuri ry'imyuga ntibura kuzavana mama wanjye mu buke. Icyo mbabaje ni uko yagiye atansezesha wize. Kwari twamuganye kunyumva ku ishuri nzajya kumureba mpageze nsanga abantu barira kuki atantegereje ngo nibura mbwire ijambo rya nyuma koko ceceka shiri wanjye wirije aka uzi ko ngukunda cyane sibyo yego se nawe mama wawe ariko nageze muri urugo rwo mama wawe ari umugeni turubanamo yarabuze umwana ngeraho mba umunyamafuti ndijyana nyuma y'imyaka itanu ngarutse nsanga aradutwite ngumaho kuva icyo gihe ndabizi rwose ko washatse kwigendera ngo ushake umugabo cyagiye ukundana na za mukarori kubona umwana muto ugiye wibwiwe n'icyaka narabyumvise cyagiye mama avuye kwivuza hanze cyagiye bari baramubaze bakamuha indi mpyiko icyo gihe yabimbwiraga marume Dani ngo ntazigera kureba nabi na rimwe waramwita kiriya gihe nari mfite icyizere cyose ko mama agiye gukira none ndabereye mbaye wowe wizeye we turakira aho kurira kacu shari mama wawe na ko wacara ahantu heza ndahamya ko ari mu ijuru adusabira ubu nzabawone nafite mama kuko witse yego yararwaye ariko navaga ku ishuri nkamubona iyo byangaga akajya mu bitaro namusangaga nkamubona nkamuhobera akansekera akankora mu misatsi akambwira ko nkubona umuntu uzabaho
uzaba umukobwa mwiza nk'uko mama yabigusabye. Yego, nziga amashuri menshi nk'uko nabimubwiye, kandi nzahora nduwa mbere nk'uko yabitsa. Ngaho rero nyemerera umwaka gatanda, sibyo? Kandi umbwire icyo ushaka kurya njye kugutekera. Ukeneye imbaraga ejo ni umunsi ukomeye mu buzima bwawe. Turakongeye ukarira ihangane. Nk'uko kugukera njyewe bibayeho wese. Abana twigana bose bafite papa na mama. Njye nari mfite mama wenyine. Nagira papa se bafite papa na mama. Njye nari mfite mama wenyine. Nagira papa none nawe na mama. Byose biba uko Imana ibishaka, wenda mwana mwiza. Kandi izi uko izabigenza, ubuzima bwawe bugakomeza. Nafite papa na mama cyane. Icyizere cy'ubuzima nari mfite cyose kijyanye na mama wanjye wize. Nakubeshye rwose, sinzi uko bizagenda. Aka, twese nta n'umwe uzi uko bizagenda. Sinakubeshya ngo njye ndabizi, ariko Imana izakubera byose sheri. Izakubera papa, ikubere mama. Izagushakira abamarayika benshi barinda abana bakube hafi. Izatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe. Kuki izo ngabo itazitanze ngo zipfe mu mwanya wa mama wanjye wize? Kuki? Icyo kiransinza ka rwose, sinakibonera igisubizo. Cyangwa kuki yaremye urupfizi ko tuzababara? Kuki yaruremye? Mba nkubwire wize. Papa amaze gupfa, mama yarambeshye ngo azagaruka. Ndamutegereza. Niyaza kugeza igihe namenyeye ko wapfuye agenda nagaruke. None na mama wanjye koko. Urambaza ibibazo byinshi, ntafite igisubizo ka. Kandi sinzi ko hari n'undi wagusubiza. Imana nayo nta gisubizo yaguha aka kanya. Gusa nzi ko ihumuriza. Nimbabarire ihumuriza umutima wawe. Kuko amagambo yo kukubwira nayo mfite. Aka ihangane. Yewe, ko zindutse rubone. Ubwo se mubyuka ryari kanako? Eh. Uzi ko nagiye gufata icyemezo cyo kuza hano hase, mbyutse nka gatatu nsanga nta n'inyoni itamba. Igihe nazindutse gira hagije ruboneka we. Sikaye numva ntanimereye neza, wabona hari uko byagenze? Urayibyukanye se ngo usomye? Reka inywere, sinjya nywa amabyeri ya mu gitondo. Uretse mu kanya urireba icyo bita gukira. Hari ugukira birenze kubyuka izuba ryaguye se, cyangwa kugira ibikarito birinda byuzuyemo inzoga z'amoko yose ugira ngo burya? Ariko uruboneka nawe ntukansebye, cyasi igikarito ni firigo. Uranteye mama we. Ameruka amafirigo yo mu tubari tw'iwacu se abahanditseho za Coca-Cola, Sikoro, Pirimusi n'ibindi n'ibindi. Kiriya kimeze kuriya akaba ari ubwa mbere nge nibwa bwa mbere pe. Maze no kugipfundura byari byananiye wa mukobwa watangobuka. Ariko se ubundi ubwo iyo unywa byari ishyushye koko? Umuntu aramukira mu mikonjera. Ubugiye bagiye kunzanira ka kafe gashyushye, umureti, spaghetti na potage. Ubwo ibiki? Iyo ni komande nyine ntanze mu gikoni. Ikirere mwana wa mama, muramukazi wawe yarakuvunikiye. Yarakoze kwishyurira umugabo wanjye amashuri akiga, yarangiza akamusiga mu mari we n'umugabo we bavunikiye. Sinzibagirwa ko yandwanyije ngo Daniel ntandongore, ngo kuko ntizi. Ariko urukundo rukamutsinda tukabana. Namara gushakana nawe akamuzana mu mujyi akansiga mu cyaro. Akamuza kuhanzana. Nkaza rwaye takibyuka waryamye. None nkaba ndamarayiwe. Akorera iyo n'inzika idafite umumaro kanako. Muramukazi wawe yarigendeye mureke rwose. Aho ubundi umugabo wawe
yamvanye mu kigo bategeramo imodoka nkajya nibaza niba ari muramu wanjye Daniel wiwacu ntwaye mu modoka nziza nuko bikacobera turagenda nkajya ngira ngo turinjire ahantu hasanzwe ngiye kubona mbona twinjiye mu gipangu ngira ngo ni kwa minisitiri minisitiri wakubwira ko inzu turimo mushiki we yapfuye ataranayitaha ariko ntugire ngo niwe wayubatse arayirangiza yayisize mu ideni umugabo wanjye niwe waryishyuye ayishyura mu mafaranga avuye samura mu kazi wawe nayo mu bucuruzi bwe ruboneka imwe runezezwe no kuvukana n'umukobwa nka kana kuze washatse neza ibindi byihorera nyamara nubwo uvuga ngo uradamaraye naraye mbonye uwe neza yarasize umukobwa utoroshye kana ku wimbwira iriya nsibika y'umwana rubone ubu uzi ko iherutse kunteranya n'umugabo wanjye tukarara dutongana ijoro ryose ariko se wamwenye ngo kuko yabateranyije ate reka ntukambwira abana barezwe nabi yambwira yewe ngiye nakugira inama umukozi wanjye agira cyahamagarwa ni wawe ngo nyina ararwaye agende bitunguranye ndebe nsanga akazi ka hano sinakabasha njyenyine musibye umunsi uyu umwe wonyine kugira ngo afashe imirimo maze abibwire nyiramatongane ye kose ngo yatonganiraga ngo umwana yasibye ishuri bitari ngombwa ngo wagomba gukora ibyo ushoboye ngo ibyo udashoboye ukabyihorera ngo ariko ntubuze umwana kwiga reke kubwira umwana muba kugaragariza ko atari uwawe kuko yaba uwawe w'ibyari ibyo ntabwo yari kubikora avuga ikizi wahura n'iki ko n'abarimu b'ubu bishyamutsa kubi ubwo afite umwarimu ngo umukunda cyane yarahuriye ngo aje kureba impamvu atize niko gukubitana rero na Daniel arabimenye nuko rero reka nkubwire kana ko witondere uriya mwana aracecetse ariko agira atya kubirinduriramo ijisho ukabibona ko atakwishimiye nzabigira ntese shari ubone ko afite nyirari umukunda kuruta uko akunda uwo yibyariye icyo rero nicyo mugomba kurwanya mbere ya byose uzi ko Daniel afata isafari yaba kigeri yagiye akampamagara mbere yo kumbwira uko urugendo rwagenze akambaza uko umukobwa wamushiki wameze harya buriya gafite imyaka ingahera nyina yapfuye gafite niba ari 12 nibwo kakoze ikizamini cy'uwa gatandatu w'amashuri abanza ubu rero hashize nk'umwaka n'igice umenya ko ari hafi kuzuza 14 kwiga mu wa kabiri wayisumbuye rero niwo kwiga mu rubone tekereza ko kawusanze muteteri udubuye kabiri tugeze ino mu mujyi imyigishirize yaho yaramugoye ari nabwo yatangiye kujya arwara umutwe cyane kandi rero Daniel ntamwumva ahora amugereranya na kariya gakeca kahatangira amashuri y'incuke ubushize kabaye aka mbere yabaye wa 28 ari umusibire maze umwana wanjye arahagorerwa ye nabwira se ntiwibagereranye teteri yigaga cy'ubundi abarwaye umutwe ntabyumve ntanabyumve namba urumva rero ko gatangiye no kukubabariza umwana niko bimeze da uzi naho nyigiye nzaguma hano tugakomeje rwose ubundi z'ubwo Daniel yatukaga umwana ngo aba wa 28 hari ubwo aba ari we wa nyuma yewe niwe wa nyuma mu mashuri yino ahenze higamo abana bake kandi b'abahanga none sakacu umwana wa mushiki wanjye uragira ngo nzakore iki koko uzi neza ko ngukunda kandi ko ngomba kukwitaho nk'uko mushiki wanjye yabinsabye sinzareka gukora ngo nicare hano kugira ngo ucungire umutekano wawe singusaba kureka akazi ngo uzancungire umutekano maro imana izawuncungira n'ubundi itaba ikirahuri imana imejeje mu kiganza wawe kinemesheje mu maso none se hagati yawe na mama tete rwose ndamenye uvugisha ukuri arinde wumva ushaka njyewe rwose sinjye wamenya ibirahuri bya mama tete ari nk'uko bivuga tete yanyenjejeho aranuka ngo waraye umuhoye ko namurushije amanota ndamwihorera arankurikira ndamuhunga arangije arankurura kandi yabonaga ko mfite ibirahuri ku iplata niko kwitura hasi birameneka nuko ahita ahamagara mama we aza nkubita atabarabanje no kubaza uko byagenze
Na titeri kandi niba arangara niyegeze njyewe nge ndakakwega kugira ngo namurushe amanota aka karabi sinshaka ko wowe namubyara we mukura mutumvikana mwembi muri abana banjye mbakunda kimwe kandi muri kimwe imbere yanjye imbere yawe turi kimwe ariko imbere yawe batitirize ko bimeze yo ihangane shaka ihangane kuko mbona nk'ikibazo mu rugo ariko mara reka ngire icyo nkwisabira ndakumva kacu mwana wanjye na mwene wawe wa papa wanjye uzi ngo wenda umundangire nukuri niba hari umundangire nushaka ntuzamereke sinzijyana kumushakisha kubera icyaka hari icyo wamburanye wowe mbwira niba hari uwuzi gusa akacu rero nta mwene wabo wasonze ihangane shana ihangane nibishoboka marume wewe urambi ni gute utazi umuryango mushiki wawe yari yarashatsemo ni ukuri ntabunzi nako ntabugira papa wawe yari yarasigaye ari umwe mu muryango we nk'uko njye na mama wawe twari twarasigaye turi babiri none ubu nkaba ndi umwe mbasize papa yavukaga yaba yavukaga muri uyu mujyi akaba ni naho yahuriye na mama waje gushakisha akazi kugira ngo abashe kumfasha nige nuko baraganira basanga bahuje ibibazo byinshi by'ubuzima bw'ubupfubyi niko gukundana barabana ubu koko nta masenge cyangwa adatuje nta namubyara we koko yaba twari kuba twaramubonye pe ariko ntawe kandi nawe yari yaratubwiye ko ntawe pe ndakwinginze wirira ka njyewe ndahari kandi sinzemerera uwo ari we wese kongera kukubabaza nubwo yaba tetera umwana wanjye sinshaka kugutanya n'umuryango wawe maro nimbona njyewe bikomeje gukomera nzava mu rugo ngo ujya hehe ubwo nabonye ko mama tetera atazambera umubyeyi mama kiriho maro oya ka oya kuma akigera aha yatangiye kujya nkoresha imirimo yo mu rugo natume nsubira mu masomo yanjye kandi yarabibonaga ko nitegura ikizamini cya leta gisoza amashuri abanza kugeza ubwo yabipfaga n'uwizeye akankoresha yirengagije ko nigira ikizamini kandi nifite n'ikibazo cyo ko mama wanjye arembye kubera iki se utabimbwiraga uwizeye yarabimbuzaga cyane kuko rimwe yanyingiranaga hano mu cyumba ngo nsubire mu masomo ubundi imirimo mama yakayikora ariko iyo twagiraga ibyanga agasanga ari we yirimo yaradutukaga koko ibyo byose wowe n'uwizeye mwarabyihereranye twumvaga atari ngombwa kubivuga cyane ko twari twizeye ko mama azakira komera komera tugasubira mu buzima bwacu busanzwe ihangane sha ihangane abapfiriye rero byabaye bibi kurushaho marume we ubu ndeba nakayingira mara kwandika ibyo nize nageze amakayi hano nkayabura kandi rwose nta muntu uvanze ngo aze kuyanyima yatwarwa n'abo tubana hano mu nzu mara uvugishije ukuri urumva nzigane kuko nzatsindane mwana we ubu isezerano nahaye mama wanjye ry'uko nzakomeza gutsinda nzarisoza ne marume we Attention papi, uzongera kuzana ibintu bya kistri mu ishuri wa cyana we. Nari ngukumbuye mwana tete, umaze iminsi unyitsimba rwose. Warihijeje mu rugongo rwawe mutwe.
Nawe rega muri iminsi nta kantu mibitse. Kandi nyine kubera kumenyera kunywa kantu yo nakabuze rwose umutwaranje. Nuze ko watinya ko tugiye gutangira ibizamini ukirwaza kugira ngo nutsindwe abanyu batazakudina. Cha ubwoba bwo ndabufite. Kandi umunsi tuzafata bileti nibwo dada zaba yavuye hanze nawe. Urasika. Ariko rero ngiye ndashaka kuzazi wanyu nkabwira papa wawe kuri umujama wanyu ibintu byo kukumenyera nyine akabireka wowe ntabwo uzi dadi papi ntabwo umuzi rwose ukuntu dada apfuye byatari urashaka noneho kazamitana avuga ko ariyo mpamvu ngira amanota make nyamara rero buriya iyo buriya rwose papi nakwishyira ku myaka naza nimejeje neza akabona nyine ko ndi umwana w'umubyeyi ibyo ntiwabimukangisha yewe yahita avuga ko aricyo gituma ngira amanota make kandi simbishaka ariko mana uzwi iyo niga neza mba ndi sinya 5 none dore nsaziye muri sinya 1 nigana n'ibyana nduta wallahi wowe udenze wotete kimba ndi sinya 4 gusa maze hariya hari n'agashyano niyo wagira ute ngo gatsindwe sinzi uko ukabigenza kagatsinda amakayi kandi kamunote ndayiba ibitabo byako mba nabyibyo byose mba nabikozanye tukabigurisha tukibonera yo kunywera akantu ariko sinzagakura amanota n'ukuri reka kubwire rero kimenya ko hari abana bigirira ubwenge kimeza tete nushaka kuzamwihorera kuko icyo wakora cyose uriya mwana ni umuhanga cyetse tugatowe nk'amatwi n'amaso niko abashe kwiga ngirango wama ariko uzi inshuro kandaburiza kuri dada ntonganya papi wikwirenganye tete oya mana hari ubwo winjira mu ishuri umaze gufata akantu ugatangira ugasinzira tekereza nk'ejo uko byari bigenze tico wa mata kubonye ukimiga akurabize imana ndihamye noneho papi ndihamye burundu ukwereye none nta munsi nzongera gufata tugiye gusura mu ishuri imana ndabirambi nanjye ubwanjye ndi metere wawe iriya kosa sindarikora rwose erega mani kamerera neza nkumva meze nyine nk'uri muri firimbi nagiyo uzi ko umuntu aba yumva yagoroka mani mama we yaramwemeje neza neza mba muri hariya ngera mu rugo nagakuruye nkinjira gitandani ngahita ntaka umutwe nkavuga ngo nakurebanjya umva nka kandi nibereye kwibuye nagiye kera ishatete reka nkubwire ugabanye kabisa wishaka gutangira ishuri uhita ugera muri kaminuza oya mwancuze ibyiza papi we mwancuze ibyiza ntarabimenya noneho umunsi tukanywa tukajya hahandi nawe ukaja pi yari bimeze bite umva reka reka nshutseke natuma biba nabi ubundi ceceka udatuma izi kuzimu zibika kandi ntabwo uko kazi hari kandi sha papi ibintu wanyigishije ni akazi kawe ntombeshye reka reka avuye mu cyaro warasatanutse sha nyine sinakubeshya nyine wowe umuntu wanjye n'uwo meze nyine ibyo papita kwemerera bije ibyo ukemera mana nyine umuvumo wa mbere wabaye w'umushumba mana kandi umushumba ari uwo mu baturanyi kubera ko yibanaga kandi yari atuye ku nzira aho twanyuraga tuvuye ku ishuri nuko aho hantu noneho hakaba noneho n'ibiti byera imbuto z'ubwoko bwose yari yaratumaze snacks ngira ngo mwibyemereyeho mubenshi sha twese kabisa ndabyumvise abana bo mu cyaro cy'iwanyu niho bashiriye none si sha ko naganiraga n'umwana nkumva yari ayimukoreye naganira n'undi nayo nkumva nuko sha twese kabisa urabizi tete ndababaye rwose umuvuna muhita w'umushumba wakuntanze umunsi namubonye nzamumena kasete ye ngo yakize ariko yaryarigize umuntu w'umuherwe usiko byagenze umukire yaraje yigurira isambu nini arayizitira ashyiramo inkazi ahubaka inzu ye nziza akajya yizamo mu biruhuko n'umuryango ubundi atera ibiti shaka umva imbuto imyemba baba imbuto z'ubwoko bwose wari wararondoye urumva nyine zakururaga abana noneho wa mukire ahita ahereza iyo nzu n'iyo sambu yose abiha umushumba ngo ajye abirinda uwo mushumba nyine rero nawe urabyumva ni nkaho ari we yari nyirabyo yewe ababyeyi banyu rero nabo ngo bafite abakobwa kandi umushumba yarabagize abagore kera gira indirimbo se nyine nawe ni woroshye wowe suroroshye uke ko ngewe hari uko twemerana ariko tete nako turakundana harya ngo uvuye mu misi wize niho mvuye kandi sintinda hano bampaye amasaha abaze yewe reka nguhe agafanta akira gafanta
Murakoze cyane. Masi iminsi nshaka kuza kukureba ngo ngubaze impamvu udaheruka kudusura. Nakazi wize. Ahubwo se kuki ujya mu misi gasiga kacu? Kandi igihe cyose uwineza yabaga hari mwarajyanaga. Ubu ni mama unyuranye hano koko? Aha, ni nawe utumye nyura hano. Igitondo twabivuganye kandi twava mu rugo twembi kandi ariwe dusangiye akazi. Akacu ni wakubwiye ngo unyure hano? Ngo niwe musangiye akazi? Yego. Ahubwo yashatse kukwandikira buri mwanya. Abona umwanya wo kwandika koko? Ndakwinginze niba wibuka ubucuti bwawe na Mabusha wigendeye, gira icyo ukora umwana we ave muri ruriya rugo. Ayoboye, kubera icyo wize? Akacu yantumye ngo azi neza ko waganiraga na nyiranuma akakumva. None arakwinginze mushakire ishuri ry'aho azajya yiga abamo ave muri ruriya rugo. Ibyo se arabyinginga kubera icyo si uburenganzira bw'umwana? Niba kwiga ataha mu rugo bimubangamiye, bamureke yige aba mu kigo. Impamvu yantumye atyo ni uko ari njye wamumenyaga, none nanjye nkaba ngiye kwigendera. Ndambiwe urutoto rwa Mukanyirarume na gisaza cye cyavuye mu cyaro kikaza kuba hari. Urahanyumvira? Nta kindi gikora uretse kurya no kunywa inzoga kigasinda, cyarangiza kikantesha umutwe. Ikindi Mukanyirarume yirukanye umukozi yasanze dukorana ngo akace se nk'umukozi wa kabiri. Ariko nyumvira n'ukuri. Ngombwa icyo wize? Nyirarume wa Kaca afite umugore w'umugome n'uko yanga Kaca akabimwereka. Uzi ko hari n'ubwo amwima ibiryo ngo ntiyakoze. Gusa nyine sinatuma Kaca burara asinsinzira, ntegereza ko bose basinzira nkabimushyira. Mana we, ngombwa iki? Umwana wuwe neza bakamwima ibiryo baryamye mu nzu ye. Mana yanjye we, ndumva bindenze. Nanjye birambabasa cyane, kandi uriya mwana si umwana mubi n'uko. Ndababumvira pe. Iyo bamubwiye ngo uyu munsi ni wowe ukora isuku, arayikora. Iyo bamubwiye ngo ateka, arabikora. Iyo bamubwiye kumesa, aramesa. Iyo bamubwiye ngo sibe ishuri ujye aha n'aha ajyayo, baramusibya nyine. Na Daniel akabyemera? Akenshi ibyo biba ari uko yagiye isafari, kandi asigaye agenda kenshi. Umugore ni we nyine ukorera mu mujyi. Ndabizi niwe usigaye uhaza kenshi. Nubona ko aca ari we uzanye umwana baherutse kubyara konka nagemuye, ujye umenya ko uwo munsi atiza. Ntibishoboka wize, ngiye guhita mpamagara Daniel nonaha. Ngewe rwose ntimundenganye, bashinga indi mirimo kugira ngo uwo munsi akaca ateka nagemurire Mukanyirarume. Ko nyumvira ni ukuri. Ese ubundi kuki akaca aheye ko umwana agatega bisi akagemura kandi hari imodoka mu rugo? Ako nawe uransetsa koko. Iyo hari bosi adahari se n'indi uyitwara ko ibiri aho gusa. Icyo kimara ngo ni gisaza cye nticyananiwe no gutsindira provisoire ngo kizakorere uruhushya rwo gutwara imodoka rwa burundu ngo kibe igishoferi, kandi bosi yarakibwiye ko azagiha akazi. Oya, ariko bakwiye gushaka umushoferi uzajya yitwara mu gihe uriya mugore yabinaniwe. Ntibabuze umwana kwiga rwose, icyo kintu ndagikurikirana. Akaca afite ibibazo byinshi madi, ni ukuri arashaka kuva muri ruriya rugo kuko n'umukobwa wabo bigana aramuzengereza, amutwarira ibitabo, amutwarira amakayi yanditsemo, akagira atyo akayabura. Mbese ngo ntazi uko bizagenda mu kizamini cya leta azakora umwaka utaha. Mana yanjye we, umumbwire ngo niyihangane nzaza kumureba vuba. Ndagusabye ngo uzaze vuba, kandi icyo kibazo wowe na Nyirarume mugikemure vuba nigende. Rwose sinshaka kuzafungwa nisha umuntu kuko kiriya gicucu ngo niruboneka kirasinda kikazanaho iby'inka yarembye. Ubu ibyo njye mvuga ntubyiboneye? Ntubyiboneye Danye? Ibiki? Wowe ubwawe ntumusanze ku muhanda n'abahungu? Ejo cyangwa ejo bundi nibamutera inda rero ntuzavuge ngo sinakubwiye. Yego rwose mba nabivuze. Ariko mama Tete, uretse kumbeshyira umbonanye n'abahungu kangahe? Rimwe se cyangwa kabiri? Umukobwa utaruziza imyaka y'ubukure utinyuka ukazana umusore ukamurenza uruganiriro ukamujyana mu cyumba cyawe, mwa mugiye gukora iki? Aka. Karame. Ibyo mama Tete yavuga ni ukuri? Ni ukuri nyine. Maro, marume rwose nyumva. Marte yaje hano anzaniye impapuro zirimo note ngomba kwigiramo, kuko ikayi yanjye nazanditsemo narayibuze. Kandi nayiburiye muri iyi nzu rwose. Mama Tete rero arambeshya. Maze agasuzugura akarusha abazima n'abapfuye. Ngiye uko ngana uku ndabeshya. Akacu. Ndabeshya. Akacu. Karame. Ugiye hanze. Ugiye hanze nsigara na mama Tete. Niko kanako. Wowe na Kacu umwana ninde? Ariko wowe Daniel uriya mwana wa mushiki wawe ntujya wemera ubibwe. Subiza, subiza ibyo murabije. Umwana mubi cyane.
ibyo nkubwira uhamagaye Teteri yakubwira ko ari ukuri yewe naruboneka bari hano rwose arabizi neza ariko reba kuna barambeshyira ahubwo uvuze musaza wawe ndibuka uretse kuzana ibya musaza wanjye banza ukemura ikibazo cy'uriya mukobwa ushaka kwigira indakoreka muri uru rugo icyo muvuga ni amagambo gusa kuko nta bimenyetso mubifitiye uravuze ngo ngira amagambo danye njye bangira amagambo none se gusanga kacu ku irembo aherekeje mugenzi we bigana bivuze iki bivuze iki wowe mpa gusanzwe uherekeje umuntu musengana cyangwa mucuruzanya mu mugi ubwo nahita mbona ko ari ikibazo sawa danye sawa ndabiretse bizamubaho ntuzabimbaze n'ubundi uhora umushimagiza ngo yabaye wa mbere kandi amanota abona yose Teteri yambwiye ko yahabwa n'abarimu b'abagabo mugabanye amatiko we n'umukobwa wawe kanako ndabazi n'ubwo ntahari ariko nzakora uko nshoboye kose njye nzimenyera amakuru ubwo ni nkaho wakambwiye ko ntamubyaye nk'uko iyo ngize icyo mubwira nsubiza urabyumva ni amatiku kandi rwose njye sinkunda amatiku kanako urabizi ikindi kandi wowe uri umubyeyi uriya mwana mwumve yihuriye n'ibibazo ubundi se urashaka gusimbura uwineza ukitwa nyina ubwo ntiwumva ko ari wowe umushyiramo umutima mubi yanjye nta mutima mubi mushyiramo kuko ibyo nkubwiye biri hagati yanjye nawe sinabivuga umwana byumva ariko akacu mwumve mwumve iki yabaye imfubyi ari muto yari yanze kuba ari muri uru rugo ari kumwe na se na nyina niyo mpamvu rero agomba kuduhagarara hejuru njye n'abana banjye akaducyurira ngo inzu dubyatareyemo ngo niye ngo ni nyina wayubatse ngo ibyo turya ngo ni imitsi ya nyina ayo magambo akacu ntiyayavuga rwose ndabizi neza noneho ubwo ndayahimbye umwana wa mushiki wanjye murekekana ko mushyire hasi mururutse ahubwo ubwire icyo musaza wawe washaka muri uyu mugi musaza wanjye sagutwaye iki agutwaye ikira buriya ubona nta kibazo afite nta na kimwe umuntu w'umusore ufite imyaka 30 byuka yicaye akanywa inzoga akarya akaryama nta n'ikintu na kimwe atekereza gukora kuzi neza ko yarangije icyiciro cya mbere cyayisumbuye ntabashe gukomeza se akaba nta mwuga yize agashaka akazi akakabura uragira ngo akore iki uragira ngo akore ikira ku buryo wumva ko ahazaza hari ukwicara muri uru rugo gusa se ariko ajya avuga ko abonye igishoro wenda yacuruza ibya mobile money cyangwa nyine akazaba umushoferi umushoferi mama shenge ubu se amaze gukorera uruhushya rw'agateganyo kangahe atsindwa none se wazayimuguriye ariko wa mugore ubwo uba muzima njye nzakora icya gihanwa n'amategeko ngo ngiye kugura ibiki nyamara njya numva mu mujyi bavuga ko iyo umuntu afite amafaranga ntacyo abura njye nicyo cyaha cyo gukoresha abandi bantu ibyaha sinagikora umva ye uranze nkora ibintu biciye mu mucyo erega mwe mwazibonye kuko mwize cyane murasoma mwajya gukora mu gatsinda umva rero nkugira inama inama yihe uzavugane na wundi mwuga yakwiga kandi nibyanga azasubire mu cyaro afata isuka ahinge nubwo nzi neza ko tukiba yatayikozaga bitihise tuzasezerera umuzamu agakore tumuhende reka ibyo ntibyashoboka ariko kwirirwa hari imbere ya televiziyo ageretse akaguru ku kandi agaritse amabondo yirenza amayoga agasembe shaka asiki mbese ni wowe nkumagiraga rubone nsohokera mu cyumba vuba none ahangaha yavuze ngo ncicika none ahangaha urancecekesha nta n'isoni uko manze nafungura ugahita wiroha mu cyumba wa mugenga w'umuzamu wakurengeraga ntawe uhari ubu noneho ni njye nawe mbiri niba utekereza ko ndi igikinisho cy'abagabo b'ibigoryi uribeshya cyane urumva ariko wowe ubibonye imikino ayo maso yawe ukanura nk'ayihuku yawe ukanye ni uko ushaka ariko usohoke rubone ariko reka nkwereke wize ubundi wowe wari ukwiye kujya ku mavuga ashimira imana kubona umuntu nkange ruboneka wihaye uvugisha nkanakwivuza kandi ntacyo uri cyo zero ubure wowe rubone sohoka wasinze genda nuko rero narashize kubera wowe wize ni mama pe wirirwa hano mu rugo nzengurukaho amabuno yigira gutya ngo hepfo haraguru ariko rubone ko wasohotse ukamvira mu cyumba hepfo ariko reka nkubwire n'ibindi byiza ufite mbwira umbwire iki se kandi rubone ko wasaze reka nkubwire pe nubwo nagututse amaso rwose yo urora nabi
Ari kufite minwa myiza shaho. Yewe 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 harubwo ndebaga filime hari yababarumana. Kahita numva nanjye naza nka kuru. Akuru ni wanzoke mu cyumba. Urashaka ariko mbivuge byose. Uvuga si. Ura nyine byatuma ngirira impuhu kamasha. Owe zira kanwere kipesa. Nakubeshye. Izagiye mana nakubeshye. Useka neza tunano ufite amabera. Rubone mvira mu cyumba cyangwa mvuze induru. Nokurepe reka nkubwire. Ndapfuye neza na ryima. Asikiwe uyu nkoraho wagiye cucu. Ndi igicucu nta kibazo ariko nibura basirimwa gusa sinzongera rubone wampaye amahoro nk'iryamira ku cy'umuntu akwinginga ntiwumve ku neza urabyanze none winjiye nkoresha ingufu oya nta muntu n'umwe wo kukumva reka urumva jyewe naba mu nzu nigihe nabafungiranye noneho tuzume niwanga noneho noneho tubonane ariko ibyo ushaka ntibishoboka umuntu akaba wumva yiyemera niki Mama Shafi, ngize amahirwe mubonye nagushakaga. Nguhoro si, kuko ngiye hawe wanje bose. Gute se kandi. Kuburya munsi w'ibirori wanje. Mama Shafi yabaye Mama Shafi wanje. Hari icyo ngiye se mada? None ko banze ibiryo byanjye ngo urashaka iby'iwawe. Ngo ni sosi ntifashe. Ese nibyo. Urabizi? Uhereye ubu nawe ugikoresha karibu sauce tomate. Maze urebe ngo umunezero wagaruka mu muryango. Karibu sauce tomate. Karibu sauce tomate. Karibu sauce tomate ni iko risosi ifashe kandi sa neza ikagira n'umwihariko w'icyanga kiryo cy'ifunguro ubundi ridasangirwa ubudasigaza kuko ikozwe mu nyanya z'umwimerere zatoranyijwe akarusho kandi karibu sauce tomate ifunguka neza kandi kaboneka mu Rwanda hose ushaka kuyirangura cyangwa gusobanuza wahamagara kuri 078 31 08 87. Ibyo uvuga byibagirwa kuko ntibishoboka kangako. Kuki buri gihe wumva ko ruboneka ari we munyamafuta ariko? Kuki uriya mukobwa atari we wamwishinjijeho yarangiza akavuza induru kugira ngo amufungishe? Eh? Wivuga na musaza wawe uzi neza ko yari yasinze kangako. Nuko rero niba udashobora gushakira musaza wanjye umwavo kumuburanira, nge ndamushaka. Eh? Dore byanze bikunze dosiye yigiye gushyikirizwa ubugenza cyangwa atangire gukurikirana. Ushaka umwavoka w'iki? Wo kuburanira musaza wanjye. Ariko wabonye ikintu yakubise uwizeye? Uzi ko ari Imana yatabaye yari kumuhitama. Ikindi yari yamuteye mu cyumba cye. Yamaze kwiyambura bigaragaza ko yari agamije kumufata ku ngufu. Nakubwiye ngo uriya mukobwa nawe ntiyoroshye. Aya, wizeye ni umukobwa nzi neza. Kuko yabaye hano imyaka myinshi na mushiki wanjye. Uwizeye yitangiye uwineza ntiyamuva iruhande rwaye. Niwe wamurera uyu mwana n'ubaba muri uru rugo kubera umwana wa mushiki wanjye. Mbabarira cyane yabonye abereye igishuba ziko mu buyaya ashaka musaza. Fungo umunwa wawe. Mumvise. Hasoni. Fungo umunwa wawe kuko uvamo amagambo mabi gusa. Daniel. Igihe twari tukiri iwacu mu cyaro uri umwarimu ncuruza ubuconco mu isoko kutambwiraga ko akanwa kanjye kavamo amagambo mabi. Nuko wari ukiri umuntu kanako. Ubu ndakureba nkibaza niba ari wowe bikanyobera. Ariko ye. Babivuze ko ari koko. Uri ushaka kumenya isura y'umuntu nyawe uzamuha amafaranga. Nanjye yawe narayibonye umaze kuyabona. Mu mujyi uvugana n'aba bagore bizungereze mujyana kurangura mu mahanga muvimviranye mu ndege. Nge ntundeba. Nyumvira ukuntu umutima we wuzuye ibibi. Nibyo bintu bihimbiye iki koko? Kugira ngo nyereke ko nanjye ndi umuntu mubi. Ndavuze ngo shakira musaza wanjye umuburanira. Kandi ubwo uriya mukobwa areke kumubeshyera. Kumva beshyerwa se, urashaka vuba kumuburanira iki? Ikindi uriya mukobwa ntagomba kuguma muri uru rugo nyuma yo gufungisha musaza wanjye. Ntagomba kuhaguma rwose. Umva. Ni wowe nyirabuja ukora icyo ushaka.
ariko umenye ko tugomba kubanza tukamuvuza kuko yahotewe na musaza wabo. Ndamuha amafaranga agende ajye kwivuza iwabo kuko sinshaka kongera kurebana nawe mu maso. Ibyo birakureba kanako. Bitandeba se. Umwirukana uzi neza ko nashaka kumva induru mu matwi yanjye ngo wabuze umukozi. Mbese mbaye muvuza nduru. Ariko ubundi nkwibarize. Niki cyaguhinduye? Tukiri wacu muzima buciritse twembi dutunzwe no gushakisha kutagiraga umutima mubi nk'uwo ufite abantu barigisha danye kw'abantu umuntu wakwigishije se n'indera ko yaba yarakwigishije nabi niba yarakubwiye ko ari ukubakira yarakubeshye wibuke ko ibi byose mbigusubiriremo ibi byose imodoka ugendamo iduka wicaramo inzu uryamamo tubifute kubera mushiki wanje n'umugabo we wumvise ndi wowe rero naha amahoro abantu be nasanze mu bye harimo n'uwize ushaka kwirukana papi noneho ntakubeshye nibona amanota yanjye nagize ubwoba bwinshi ku buryo numvaga ntashaka gutaha batashye se wa siko navuye mu rugo mbeshye ko ngiye gushaka nimero nakoreye ikizamini ngo kiyambere nayibuze none ubu ndatavuga ngo ikikwere ariko rero tete nawe rwose ushobora kuba ufite ikindi kikurangaza uratangiye hateguranye ibizamini kuki nge natsinze simbizi ariko umenye uriya mubyara wanjye atera umwako akaba yarawuguteye wenyine se kandi dufatanya kumubeshyera se none se ko papa yamukubise yarangiza akavuga ngo azabirira ku musaruro mu ishuri none ishinzi wagira ngo niyo yateguye icya leta yagiye mu masomo yose ibona ya mbere ahubwo rero nuko tugiye gutandukana ubundi twari kumwigiraho inshuti tukamenya amayeri yose akoresha kugira ngo atsinde kuriya umva neza se wapfa no kuyimeneramo mana uzi ko abantu biganye nawe bose batsinze neza bakanabona ibigo byiza ariko we watsinzwe cyane nanjye nagarukiye ku mwamba sinawe inshuti nawe pe erega nyiratagaho kuva kera turi abana we na nyina akazi aca mutwaye mu modoka afite ibipupe by'amoko yose namusaba na kamwe ntakame nje ntago namugira inshuti korobanda mugira inzika sinigeze mukunda kandi na mama wanjye ntamukunda rero icyagufasha kwiga nuko mwigiraho inshuti bikamara iki se ko n'ubundi bamuhaye ikigo cyakora atazongera kwiga atahe iwacu ugomba gukora uko ushoboye ntagende tete kuko nagenda ntaho uzabusigaye urumva kandi koko shapa pi uzi wacu mama yakwikanga umuntu nkabeshya mu byara wanjye kari marite waruje kumureba ibuka ko nacyagiye ufata ku mwotsi wamubeshyeye ukanashyira utuntu twacu mu cyumba cy'akabari buhano tuzareba ukundi tubigenza mana kuko singishaka kureba uriya mukobwa mu maso papi ukumirata ngo ni umuhanga ngo ni mwiza ngo ni uwo mubakire kandi ibyo afite byose tubikesha imvune za papa wanjye utaryama se na nyina bararyamye ubutabyuka simushaka rwose kuramwaka basi ariko uzi umuntu uhora utuma ugaragara nabi papi angaje mbyitera mana none se tutarabana ko papa yankundaga cyane noneho ariko nyine nkagira amanota atari menshi ariko nyine ntambwire nabi ariko ngo buri gihe abangiriranya na kariya gashenzi buri gihe akambwira ngo undi mwana yiga ndi he ngo mbona nzimarira iki ngo niniga ngo nsinde umva bindi ahantu nuko hantu bindi nyine nabasha kuyishima niba wifuza akagenda n'akazi kawe ubwo kwisha sinzagaruka iwanyu washaka pe urabizi iwanyu ndahatinya kuko papa waba ahari none se kuko twikingiriza gutaha mushaka ndabikora kandi ndabizi ninumvisha mama ko agomba kuhaguma ntahazajya bazemera bamwishyurira ishuri ryigenga ariko agume mu rugo azahagume rwose kandi uzi ubwenge nyine wamwigiraho inshuti bityo nanjye nkabishutiye ubundi nkakwereka uko tumukosora uriya mukobwa ntumuzi ntiyakwemera kuba inshuti n'umutipe nkawe uzwiho kumwe utunyabwenge ishuri warayibonye kandi nawe ngo ikizamini yaracyujuje mana maritesha umwana wo mu bakomeye uzi ko nagerageje kumwikundishaho ngo tube inshuti akankuba na zeru uriya mwanga kubi ariko papi wanjye we nawe uzi ko isumbukuruza gute se mbese wowe wabonaga byashoboka we kubera iki n'uriya bemerana kuko bombi baba aba mbere nta makuru ufite wowe teteri we mama wawe papi we ndabigira nte shawa waretse nkagufasha ka izo ntoki z'umwana w'umubakire zitaza gushishuka mama we
ariko nubundi narinyanyije mu kanya ndayane. None se kutishimye kandi twatsinze bakatwohereza kwiga ku kigo kimwe. Harya ubusi nishimye. Akacu rero usigaye imbabazi. Ukuri ni ugishobora gutandukanya ibyishimo n'umubabaro. Wapisha Martin. Ahubwo se we. Kuri hano mu mirimo wenyine cyakirizo kiri hehe? Ngo igiki kirizo? Kirizo nyine. Uwo mukobwa wanyu w'umutesi wabaye wanyuma mu gihugu. Ariko nawe ni ukumwanga ni ukuri Martin ngo mu gihugu. Kirizo. Nunavuze byibura muri uyu mujyi dutuyemo. Ni ukuri ni mu gihugu hose. Akuguze ko yabeshye nyina ngo yabuze nimero ye yakoreye ikizamini we ngo agiye kuyishaka da. N'ubu ntarazi. Niba azayishaka kugeza ryari numbaze. Umuntu utagukunda nanjye sinamukunda ka. Mvuze ko yakwibiye atabo akaguteranya na nyina ntugize amanota ya mbere akaba yagize aya nyuma. Ibyo nkorerwa muri uru rugo ni byinshi Martin. Niyo mpamvu n'ubu nyumva amanota nagize ari inzozi gusa. Sinzi uri umuhanga kuva kera yewe. Ni ukuri nishimira kwitwa inshuti yawe. Nanjye nezezwa no kuba inshuti yawe Martin. Si. Iyo utambaye inshuti sinzi uko biba bimeze. Kuko uramfasha cyane amanota nagize nyakesha wowe pe. Oya. Uyakesha ubwenge bwawe aka. Uyakesha kwiyemeza gukora cyane. Sha unshimire na mama wawe ni ukuri. Uwamubwiraga ko nibwo ikayi agafata iyawe akayifotora nkabona noti niga bitangora. Kandi nawe ndagushimira cyane Martin. Kubera kugira umukono mwiza usomeka wamfashije kwiga bitangoye. Yo, urakoze kunshimira. Kandi na mama yishimye cyane amenye ko batwereje kwiga ku kigo kimwe. Nanjye biranshimishije nubwo nzabishima tugezeyo Martin. Ntawe urihe bugakabya. Urumva utazakabya inzozi zo kwiga mu ishuri leta yaguhaye. Hariho ubwawe waritsindiye aka. Urihe bugakabya. Urumva utazakabye inzozi zo kwiga mu ishuri leta yaguhaye. Hariho ubwawe waritsindiye aka. Ukamarume n'umuzi sha Martin. Martin. Karama kacu. Urakoze kuza kundeba nshuti yanjye. Ariko ugira ugende batongera kutubeshyera. None none nawe utwahera duhakana dore turi muri uru rugo twenyine. Sha wa mugani. Ariko uzirengegira ngo ni papi na teteri. Zizi ko amavuta izirirwamo ari abandi bakora. Kwiyanduriza ubusuba tuka Martin. Bareke rwose ibyo teteri yifuje ntabigezeho. Amakayi yanjye yose yatwaye ngo nsindwe ntabyo abonye. Ngeraho ko ibitotsi byose nyina yagututse bitaguhamye. Yavuze ko nzapfa ntacyo ngezeho se. Nategereze tuzarebe. Hasani, uwa kani kwa kishishu kwa mwa kumbu na hasani. Uwe mwa kumbu ni mika chiti. Hasani! Uwe wana ya rama nota. Ya rama nota kwa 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 watsindwaga nkabyuka ariko kubona ukora icyare tugasohoka mu banyuma batemerewe kwiga mu ishuri ryigenga na rimwe biteye agahinda umbore bisoni tete umbore bisoni mwana wa mama mbabarira nzajya gusibira kandi nzahita nsinda nuko ndabikwera kubona ntako ntagira ngo wige neza tete singushakira abarimu bakwigisha amasomo yose mu biruhuko niwateguye icyare tufite abarimu baza kukwigisha hano mugenzi wawe atahira mu mirimo ya nimugoroba kuko nta mukozi twari dufite none koko tete utsindwa kuriya we narangiza atsinda kwanikire kuva iburengerazuba kugera iburasirazuba koko mama
Nukuri ntacyo tankoreye. Ariko ndakwinginze mbabarira niwongere kunkubita mama. Ndakwinginze no kurikira wazakije. Niki wamburanye tete? Niki wamburanye? Wazakije mama. Inkweto nziza yasohotse ushatse ndayikugurira. Imyenda ushaka ndayigura. Ariko ukarushwa ubwenge n'umwana w'imfubyi uraha. Ukankoza isoni mu maso yaso mbwira ko ari we kirara kirwa gikurana n'isoresore. Ubona uriya mukobwa atagiye kutubirindura koko. Mama, maze naramwumvise abivuga. Avuga ngo avuga ngo iki? Erega ibyo nakubwira nibyo byinshi mama. Genda, genda. Nakubajije ngo agenda avuga ngo iki? Nyine, ngabishatse, uwo munsi twasohoka mu nzu y'iwacu. Ngafite inshuti z'abakomeye. Kandi ubwo yavugaga wa muhungu bakururana, umugeza hano bakanaryama. Uyu mubeshya tete, ndabizi neza ko izo ngeso ntazagira. Ngemera ngira ngo muteranye na nyirarume ariko nzi ukuri. Nuko rero, uriya muhungu se simeya. None se. Na nyina ni umuyobozi. Eravuze ngo abishatse yababwira bakatwirukana mu nzu y'iwacu. Azibeshya. Niyo mpamvu nshaka kumuhana. Ariko ye. Nyine ntazajya kwiga mu kigo cyiza bamwoherejeho kwiga. Ego mana. Ibyo noneho nabibwira somereye tete. Nyine. Wabisaba papa. Ukamubwira ko ari ukugira ngo ajya mfasha mu masomo kuko natsinzwe. Oya tete. Oya. Uzabimwisabire rwose sinahinguka amaso yaso mubwira ayo magambo. Hejuru y'ubugoryi bwawe. Nyamara nibyo mama. Yabona igihano cyo kutwirataho no kugenda avuga ko aturenzewe. Azavuga ibyo ashaka ibyo dutunze twarabikoreye di. Gye na so turakora cyane. Kandi mwe twabyaye nimwe dukorera. Urabyumva? Mama, ubwo urabyanze koko. Akaca azajya mureterina. Atayijyamo se. Nawe ahubwo tuzagushakira ishuri ryo gusibira uve hano. Wenda nibwo wamenye ubwenge. Bona warigize ikintu cy'ikigoryi kitamenye ubwenge. Njyewe mama. Ni wowe nyine. Ubwo se urumva nava hano n'ukuntu ndwara umutwe bikagenda bite koko. Kuzi kujya umerera nabi cyane. Genda. Kutambwira amakuru yo mu rugo mama. Ewe ni neza Martin. Papa ngo mubabarire byabaye ngombwa ko ajya mu nama itunguranye ku kazi kandi rwose twari twiteguranye urugendo. Akazi kenda kazi sinamurenganya mama. Niyo mpamvu ibintu bijyanye no kuyobora n'imiyoborere navuze ko ntazabyiga. Genzi yegera kuvura gusa. Uzabyorose se mwana wanjye. Se mama. Basi uzana abashiki banjye. Nabo bagombaga kujya kwiga Martin. Kundi cyangombwa nuko nawe ubonetse. Ndi sindi mwana ari hehe. Njya kumuhamagara za nsuhuza. Uwo mwana mama. Uwa mugenzi wawe mwiganaga. Ntiwambwiye se ko babohereje kwiga ku kigo kimwe. Ugira ngo se byaramukundiye mama. N'ibyishimo wari ufite ngo umuziga hamwe. Ku munota wa nyuma byarahindutse. Ubu rwose nibaza uko yiga ntari ngo murwaneho nibamwibira amakayi ngo uhe note nanditse uzimufotorere bikanyobera. Yo ariko uzi ko ngukeke Martin niyo mpamvu washatse kwanga kuza kwiga kuri iki kigo. Sinakubeshya niyo mpamvu mama nashatse icyo mbeshya ngo mundeke nkomeze kwiga n'aha mu rugo muri hafi ndakibura. Mbere rwaje ndaza ariko nyine mpora muhangayikiye. Kuki se utambwije ukuri mwana wawe? Bona, hari baruwa namwandikiye mugira inama z'uko agomba kubigenza kugira ngo ndakwinginze mama. Niba ngombwa uzamusange ku ishuri ari ku yimwihere mu ntoki. Njye ariko ubwo nemerewe kuyisoma. Kumva waba uyisomye ari yawe koko mama. Gusa uzagerageze umubone. Mubaze inzitizi afitemo kwiga urebe ko hari icyo wamufasha mu mwanya wanjye. Akenshi yigiraga muri noti zanjye wafotoye kubera ko igihe cyose aburira amakaye iwabo mu rugo. Yego, iwabo se haba imbeba ziba amakaye? Imbeba muntu mama. Mubyara we na mukanyirarume batamukunda. Baba we. Kandi ma, ushatse wamukunda ukajya umufasha kuko n'umwana w'imfubyi nk'uko wakuze. Ibyo bintu ni inshuro ya kangahe ubimbwiye Martin? Simbizi mama. Gusa ntekereza ko natwe dufite ababyeyi mudukunda. Mukaduha ibyo dukeneye mukatubwira amagambo meza ntacyo twatanze byatumye nkunda imfubyi. Kurya uri imfura yanjye umubabaro w'ubupfubyi wose winjiye mu mutima wawe mwana wanjye.
sinari nzi ko umuntu aburi inkweto zo kwambara atari uko haba babuze amafaranga mama ahubwo ari uko izo yarafite bazifashe bakazitwika ku bushake kugira ngo bamubabaze gusa ariko abona busa abantu rwose akora ibyo nubona ngeze amanota make rero uzamenye ko ari uko ntiga neza buri hari ubwo nasabaga papa amafaranga atari uko nkeneye mama kugira ngo nze kunyura ku isoko mugurira udusandara abashe kuza kwiga kuko hari ubwo yabyukaga agasanga nta rukweto na rumwe afite uretse siripa ariko rero abo bantu bafite umutima wa kinyamaswa bakwiye guhanwa n'ukuri wamenye uhana dese mama abo bose babikora mukanyara rume kuki mubyara wese bose ko batamukunda Nta bakobwa mwe mwarekuranye mukanaceceka kuko mukareka kuntera gahinda Wize nari ngukumbuye cyane Tisi cyabaye cyiza Ngera mpobera kacu sheri yambi Nawe wabaye inkumi nziza Uri mwiza nkuko nabitekerezaga rwose Ubundi se byakugenda igihe bite koko wize Ko wagiye ugahera na telefone yawe ikavaho Naragushakije ngo nguhakaze ndakubura Nakuye n'ibibazo byinshi cyane Madine kuko navuye muri ra rugura bizi numvaga nzinutswe uyu mugi neza neza ku buryo nanjye nyibagirwa kuko wize nigeze nkibagirwa kwacu shere naragiye niyemeye ngo udufaranga duke nakorengeye kudushora mu bucuruzi mpura n'abashora barancucura na telefone barayitwawe rwaza mama rarema mbese nahuye n'ibibazo byinshi cyane ariko rero umeze neza Na uhora rira nyine muri ibyo bibazo nagize nirukanka ku bitaro rwaje mama nahahuriye n'umuntu mwiza turakundana ubu ndi hafi gukora ubukwe niyo mpamvu naje kubareba ndishimye cyane we mukuru wize wacu agiye gushaka mana we nanjye ndishimye n'ukuri kandi niteguye kugufasha uko nshoboye wize uko uzi w'ineza yari yarakubwiye ko azagushyingira nanjye niko nzabikora murakoze cyane n'ukuri madi n'ukuri niyo mpamvu naje kukureba uwize rero na maro magomba kugushyigikira arabizi ko mama yagukundaga cyane kandi ko watwitangiye igihe kitari gito Wiza n'amunyokoro mudatuma umugore we yitambika mu byanjye akacu sheri uriya mugore ndamutinya no kuroga yaroga turihagije akacu njyewe ndabyemeye nzahagara mu mwanya w'uri neza nkora ibyagomba gukora byose ndetse niba ukinashaka kwiga umwuga nzagufasha uwige rwose mu gihe maze ndi mu cyaro nagerageje kwiga umwuga w'ubudozi kuko n'umugabo ngiye gushaka niko akaza akora yaranyigishije ndabimenye kibazo mfite n'imashini kuko urumva dufite imyuka Imashini uravanye kuguriye rwose wize. Urakoze cyane mate. Kuri mama. Ukoze ibyo mama yari gukora. Kuko yari yaramubwiye ko umwuga azakenera kwiga. Azamwishyurira akanamugurira ibikoresho. Kwacurira rwose. Gomwe kurira. Ereka mama nko mu bantu benshi muri wowe, muri Madina no muri njye. Wize nanjye nindangiza kwiga nkabona akazi nzagushingira atelier de couture ikomeye iwanyu Imana ishimwe Imana izanabigufasha wowe mukobwa mwiza yego nuko sinabwo uko ngushimira madi nukuri birandenze umva wandika ibyo ne byose kugira ngo ukobwe uzagende neza maze dutangire tubyegeranye Kandi nzabwira nabantu bose n'icuti zowe neza tugutahira ubukwe. Nukuri. Ntawe wowe ko namwitangiye amaze kurwara. Nta none yewe ko yagufataga nka murumuna we. None se wize nge nzagukorera uwe murimo ndi marene. Uzambira uhande nka murumuna wanje no ku mukobwa wanje. Uko umukunzi wanje namubwiye ko mfite umwana. Namweretse ni foto yawe najyanye. Nuko ntakubona atazabyemera dore ko zigaye ndutse. Usiko ari gutuma bakwanga we wavuze ko ufite umwana. Wakwangira ko ufite umwana nubundi ntiyabe yagukundaga. Namubwiye ibyanjye byose akacu. Urukundo ngukunda araruzi. Azi ko nabanye na mama wawe n'uburyo navuye iwanyu urumva ko yagombaga kumenya impamvu y'inkovu mfite mu gahanga winyibutsa ari rejo ruwizeye we nakubonye ufirira nangira ubwoba kugiye gupfa ariko cyaruboneka kiracyawunera sha imyaka itandatu nirarangira n'ubwo iri hafi
Ibyo tubere ko nyibwirira makuru y'umukobwa mwiza kacu. Ubuga mu mwaka wa gatanu wayisumbuye. Wahora n'igikwe imyaka yirukanga. Uwo mwaka utabuze ko azaba yarangije yitegura kwinjira muri kaminuza. Cyane. Kandi nukomeza kunsakuriza ndagonga kanako. Watereranye musaza wanjye kuva bamufunga nti wamusuye cyangwa ngo umugemurire. None nahafunguruye nukuvuze koko Daniel. Kanako. Ibyo ruboneka yakuri muri urugura bize. Sinshaka ko azicira umuntu hano. Ariko yara kosotse imyaka amaze muri gereza irahagije yari. Nakubwiye ngo simushaka muri uru rugo. Wumvise? Ubwo ni nkaho akambwiye kutanshaka. Ubifata uko ushaka kanako. Gusunyumve. Nge mfite abana b'abakobwa barenzu. Sinshaka umuntu w'igisare nkaruboneka. Basi se muhakazaje kwikodesha. Ariko si wamuretse agasubira wabo mu cyaro ko afite se na nyina. Kuki umushaka hano? Data na mama barashaje sinshaka ko ruboneka ajya kubatesha umutwe Daniel. Mbese ntaje gutesha umutwe ababyeyi bamubyayaze hano kuntesha njyewe n'abana banjye. Icyo ruboneka zira ndakizi Daniel, ndakizi rwose. Azira iki se kindi uretse amafuti yakoze akanayafungirwa. Arazira ko yirukanishije umukozi wasizwe na mushiki wawe hano. Ko mwamwirukanye se yari amaze imyaka irenga 17 muri uru rugo. Kuva yagenda utunze abakozi bangahe madam. Nkuko nihanganira agasuzuguro n'abantu bibihomora ntibashobora kumbera mu rugo. Umva reka nkubwirekana ko. Umwanya wagakoresheje uho umukobwa wawe uburere. Umara matiku no gucura imigambi yo kugirira abandi nabi. Kubamaze gutsindwa icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye kangahe ko. Ariko rero nawe urabiza ubushize yararwaye cyane niyo mpamvu bitakunze. Wamwesha umutima nta kintu na kimwe ashobora gukora ha muri uru rugo. Afite inzara mana yanjye we. Wagira ngo nize igisiga gifata inkoko. Yewe. Byose cyabiteye ndakizi. Subiza umutima impembero kanako. Ushyirire ya mukobwa ku murongo. Urabizi business mfata igihe ndi hanze kurusha uko mba hano mu rugo. Iyo nje nabwo nkubitana n'ibirego nka miliyoni birego umuntu umwe. Nyamara urego ko atiga niwe wiga agatsinda. Rekiraho Daniel. Rekiraho rwose sinshaka kumva umuvuga. Bagiye kwigira muri kaminuza se noneho muzakorerwa nandera. Nakubwiye ngo rekiraho tugaruke kuri ruboneka niwe watumye ngukangura. Ruboneka nitumugaruka kuko nakubwiye ko ntamushaka muri uru rugo. Se to. Sanna juice yo mu gakombe ni uburyo ntagereranywa ku buzima bwawe. Test it. Ubwo se noneho urumva ndi bubwira iki mama ko papi ejobundi habuze gato ngo mfate nduka. Ariko rero tekeri n'ugurira sirabundi wewe warizanye rwose. Genda se nyine si wewe wasinze ukibagirwa kwikingira na soni. Ko tuvuye kwa muganga kubeshya kuri mushiki wanjye kugira ngo ayigukurire mu bikanga urugira ngo nkuri iki kindi koko. Kera kabaye nari ngize mu wakane none ndebera ko kuntinda nkiri n'umugembwe cyambere. Bitekerezaho papi bitekerezaho. Tekereza ko umwe mugiye kurangiza wa gatanu ejo wundi mukaba mugiye muri kaminuza. Babarira nta gisubizo ngo ufite. Utagifite se ari wowe se w'umwana ntwite urumva ari ndu gifite wundi. Urihangana ukomeza ubeshye mama wawe kurera uranakuze tete. Uretse kuba waratinze mu mashuri kubera gusibira cyane uri mukuru bihagije. Iwanyu nta wakuvuga. Niba gusakuriza usabwireka ibyo wahisemo. Ngo ngo iki papi? Reka muri iyi minsi umukobwa ashobora gufata icyemezo cyo kutazashaka umugabo. Hey, akibyarira umwana. Urumva neza? Niyo mahitamo yawe rero. Oh my god. Se god. Papi, silenzi kutekereza uri. Buri yani yatwiyongoje nyine nta kindi mana. Basi tuhindura ivuriro. Sibyo, tujyahandi tubabwire ko tuva indi imwe wabona abo babyemeye. Tete, niba byose byanze, urebe gushaka amafaranga iwanyu tuzajya hano mbere. Ahantu bameze ati se papi. Ahantu yewe. Ugenda ushake kashe.
ubundi uzaze nyine bagutunganye neza urebe ko ibibazo ufite bidakemuka ago se ubwa amafaranga ubumbwira wowe ubundi umva naya kurahe umva naya kurahe koko papi ese ubwo ubundi nangaye iki ni tuki cyane n'uduhundi nka magana magana ndiyo ayo amafaranga nta nabona papi nayo nabona wowe ukora diruzo gucuruza turi atuntu uyashake kandi ashake vuba cyane tutararaburizo uranyumva ntaraburi yani shaka ubwo rero n'ukurya minerivari naho ubundi nange sinayabona papi umenye ko ndaburiza bizaba nabi bizaba bibi cyane none se kwisofuka matwi ntaramara kukubwira ka amakuru mama wakubwiye kuri telefone ndayumvise nabisobanura nshaka Martin shawe nyima matwi nabonye uje ngira ngo ugarutse kwiga hano turangizanye wa gatandatu none nibyo bikuzanye koko Martin wibagiye ko twari twumvikanye ko tuzigana kaminuza aho nge nzakomeza kwiga ubuvuzi nkuko nge nawe twabyifuje kuva kera kacu wanje ngo iki akacu wanje bivuga nsigire murare nakundi ubuse shawe nawe haraho tugihurira iyo umenya ko nta wagusimbura ntiwari kuvuga utyo use kuko iwanyu babikoreye iki ubwo kuki batakuretse ngo urangize ayisumbuye ni ukuri nitwigaga hamwe ariko uko mama wawe yazaga kugusura yanzaniraga akabaru wanyandikiye murare kaba yose none dore urigendeye ariko sinababyi kubabaza isezerano bansezeranyije ko nibabona ndangije umwaka wa gatano niga neza bazanyohereza kwiga hanze ashibwo uburyo bwiza bwo kuntegura kwiga yo kaminuza kandi rero nubwo nzagenda ntanezerwe kubera ko ngusize ariko ngiye kugutegurira ibyiza ereka kacu ninjaka nceceke sinigeze niba bazakwishyurira byose genda wige nshuti yanjye nkubujije naba ndebye uruhande rumwe ntiwumve icyo ngukundira niki akacu karame Nje wira wenyine igihe cyose utekereza no kubandi. Akacu umukobwa mwiza uzi kwihanganira ibyo uhuye nabyo byose mu buzima. Byigishijwe n'ubuzima sha Martin. Sinjye mbona hari ikintu kibaye ngo kigusaze. Ushobora kurira ntihagire ubimenya. Kirize nyine umuntu ukuzi neza kuri imanganya mu kanya gatukaba wowe. Nkaba ngewe guteza ubwo. Ukaba wowe umukobwa mwiza uhora cyeye ku maso ukamwinyura neza cyane. Ariko Martin, amagambo usiga yuvuga wowe yavanye. Ibyo uko utabimbwira gakera tukigana. Nari naramenye ubwenge shaho we. Aho muviri iruhande nkajya kwigamba mu kigo. Natwika agafoto twifotoje nka class yose yari irangije umwaka wa gatatu kandi rivuga ko ari nyicaye iruhande. Iyi maze nkajya nkwitegereza umunsi ku wundi. Nasanze ufite ubwiza bwihariye. Nukuno rya munsi nari nishimye na gato we. Nari mvuye mu rugo mu kamaro mbambwiye amagambo mabi ngo ntacyo nzimarira ngo nzarinda mpfa nagize icyo ngeraho n'ibindi byinshi anzize iki ngo sinigishe umukobwa we nkaho ndi mwarimu shawa mwinyi neza cyane ku buryo mu bakobwa bose bari bari kuri iriya foto ari wowe ndeba nkabona ubwiza budasanzwe nuko turi inshuti nyine ntabwo turi inshuti zisanzwe nko kubitekereza kuri umukobwa nkunda cyane wowe akacu ngo nanabibwiye iwacu kera cyane nkiri umwana ko ari wowe uzaba umugore wanjye ngo iki Martin ibi bintu nta muntu wakomeza kubyihanganira kanako ubwo koko we ntasoni ufite rubone umuntu w'umusaza nkawe yifata nk'umwana Mumbabazi ariko rwose narenzi ko ari ibintu byoroshye sinarenzi ko ari ukubiri bugende brema ni ukuvuga ko iyi modoka itagira ararume twari gusanga yagiye byarangiye ariko nyine njyewe yaje arambwira ngo muramutoni ariko rero mugahore munyibutsa iriya myaka namaze mfunzwe nzirakarengane njyewe kanako ndakunze uzi neza inzira byaciyemo kugira ngo nemere ko musaza wawe uyu nguyu agaruka mu rugo ubwo adashobora kumva rero sinzi ikizakurikiraho kugira ngo yice akazi kamuzanye aho koze imodoka toragura umusinzi mugenzi wamuhe kontaki ngo abe ari we ujya kuyoza Sheri mbabari mugende rwose ngiye kwicarana nawe muganirize okay niba yemeye kumuganiriza umubwire rwose acishe make nta kibazo
Ariko kanakoze we n'iki kinyongo tubashye ndumwana. Ubona soni wawo. Keretse wagukura kibazo. Ariko kanakoze we n'iki kinyongo tubashye ndumwana. Ubona soni wawo. Keretse wagukura uruho kagukura uruho rwose. Ubona utamuje risoni koko. Ariko naraye mpembwe rwose sinari kubura kwinezeza rero. Ariko di. Mwega mwaranyishe mwaramfungishije imyaka nari kunezerwamo nyimara muri gereza. Simwe mwandaza gukubita no gukomeretsa no gushaka gusambanya yanda yanyu ku ngufu. None si ibintu by'unyituye rubone. Aho nagukuye mu cyaro wararwaye malaria. Warabuze icyurya. Ni iki ngicyo uje kunyitura koko mwana wa mama? Shisho na nyoko se banyirukanye mu rugo rwabo kubera ko wabananiye ariko kuko utatumaga hari umwana w'umukobwa uhamara kabiri kandi ari we ubafasha imirimo kare konde karahandure kakana ko sinda ntibwo ko ibyo ushaka gukora bikorwa kugumvikane ahubwo nutareba na buzongera ufungwe none ubwo igitsina cyananiye ubwo umukobwa we niwe wagishoboye wimvugira umwana ruboni umvugira umwana utazi ibibazo afite ariko mushiki wanjye uzabinjije kugeza ryari buriya niko uri ubona Tetera datwite vanu wo munwa hano rubone Tetera twita byahe ko umwana wanjye ahumanyijwe kandi ababimukoreye ko mbazi nya nakanga yohora Tetera yarozwe urushwima rubone kandi yarozwe na cya gikobwa cyagufungishije agambaniwe namubyarawe Gusa gukona uri kwisekeje. Ehabo sitabura buru ikigoryi nkawe kanako. Ubu bana natatari mu nzu n'umwe byavugira kuri telefone. Menya ko umwana wanjye bamuroza urushwi mu munsi ashikora ngo atashye ubukwe bwa wizeye. Mama we. Naramujije arananira. Yego yego. Kandi avuye nibwo yatangiye kujya aribwa mu nda akananirwa kurya ndamuvuza biranga pe. Ubuse simfite umuntu umuzanira umuti uruvura ubwe ntiyabyemeje. Kwece. Umuzanira uwo muti se n'umugore cyangwa n'umugabo. Kada n'umuntu w'umusaza yarangiwe n'umunyeshuri bigana. Kanda umuzanira mu rukerera butaracya kugira ngo nyine umutokore. Umukobwa aratwite kandi umuzanira umuti w'urushwima ne nawe wamuteye inda. Zibaho, zibaho rubone, zibaho. Wihimbira umwana wanjye ibinyoma kugira ngo ubone uko twibageza amakosa wakoze uyu munsi. Rubone kadore ndagiye. None reka nkubwire ko ninda twita tari ya mbere. Umenye ko atari ni ya kabiri si ni ya gatatu zindi zose bazikoramo urubone kafungu wa munwa naziriye naziriye muri iki gice cya mbere cy'umukino ubambise ntakurura wanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo uwineza mwakinewe na Muriza Boro Marie Antoinette Akacu mwakinewe na Iranzi Denise Danieli mwakinewe na Mukeshimana Musa Kanakuze mwakinewe na Nyirarukundo Beatrice Uwizeye mwakinewe na Mukeshimana Jeannette Ruboneka mwakinewe na Niyitegeka Graciane Marte mwakinewe na Ndayambaje Jimmy Teteri mwakinewe na Mugeni Yeme Papi mwakinewe na Twagirayeze Evariste Madina mwakinewe na Gasibirege Antoinette Naho wabakiniye mu katetero ni Mukamusoni Josephine. Umutoza wabakinnye akaba ari nawe wafasha amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. Ni mugira ijoro ryiza. Thank you.